je suda abantu muvuzi gakondo kwa bwarangira ikizere mu kantura nkaba ndi perezida wa muvuzi gakondo mu Rwanda. Reka n'abandi babibwire muraho. Nanjye amazina yanjye nitwa Uwimana Beata, nkaba ndi vice president n'umwungirije umuyobozi mukuru. Intore ijambo rw'ijambo. Nanjye nitwa Nyirabama Jean Bosco, nzi ku izina rya Musa, nkaba ndi umubitsi mu rubuga rw'abavuzi gakondo mu Rwanda. Wowe muyobozi wo wakwivuza visi perezida akozwe iteka ryose ijye ndo mu Roma mu itara katolike. Turi kumwe n'umuvuzi gakondo nawe araza kubibwira ubimazemo igihe wabigize umwuga. Mu by'ukuri twasanze bafite urugero rwiza, bafite komite guhera ku rwego rw'umurenge, ku rwego rw'akarere, ku rwego rw'utugari, ariko yatubwiye ko agenda gushyiraho ku nzego z'umudugudu. Ni akarere twagezemo turishima, tubona ko harimo ubuyobozi bufite icyerekezo cy'ubuvuzi gakondo cy'ejo heza hazaza. Reka na Samuel nawe agira icyo ababwira ukuriye akarere. Yego, nitwa Akimana Samuel, agari abavuzi gakondo mu karere ka Gicumbi. Ngira ngo nk'uko wabibonye hari icyerekezo kizima, nkurikije uko nabonye cyangwa se numvise amatwara y'umuyobozi wacu. Mu gihe gishize twabayeho dusa n'inzererezi, ariko turebye ko bimeze hari icyerekezo. Turafite ubuyobozi nk'uko yakubwiye, mu rwego rw'akarere, urwego rw'umurenge arabaduhagarariye, urwego rw'akagari arabaduhagarariye, 17 z'ukwa karindwi tuzatora abayobozi b'urwego rw'imidugudu kugira ngo icyabaye kidasanzwe umunsi umwe turahe tukimenye, dutanze raporo no ku gihugu muri make niko bimeze. Rero isubwene hari byinshi twifuza kugira ngo tugereho, dukeneye imirima, imiti iri kugenda ikomeza kuducika. Mwavuze ko mugiye gutangira kuyishyiraho, kandi natwe ku cyicaro dufite gahunda yo kugira ngo dushishikarize abavuzi gakondo bari bose mu gihugu bagire imiti mu rwego rwo kubungabunga ibidukikije, ndetse n'umwuga wacu uzarambe, kuko turifuza kuzamura mpaka umwuga wacu karemano. Ibimera byacu tuba dufite tukabisigasira, bizadufasha kuba twavura ubuziraherezo bw'umusaruro. Ariko nanone Gatore nawe izina ry'irisiriro ryatubwira uko umuvuzi gakondo we abona ese ibimera byabikwa inaha mwabona nko kubishyiramo. Murakoze. Ubutaka bwaboneka kuko n'aho dutuye munadusuye murasanga dufite imirima itandukanye, dufite imyenda, ibikakarubamba, dufite ubutaka buhagije kandi dusuye murabona n'igisura kirahari, imiti irahari. Ubuvuzi gakondo kugeza uyu munsi urabona gufata icyerekezo. Muri iki gihe ndabona ko gufata intera nziza, kuko urabona mu bihe bishize abavuzi gakondo wasangaga nta gaciro dufite, ariko ubu ngubu magingo dufite uruvugiro, batwitaga abarozi, abapfumu, ariko n'ubu ngubu turi kugenda tubona agaciro, ahubwo Leta iratuzirikana nta kutagira. Ni umubyeyi mu by'ukuri si ukuvuza indwara. Murakoze. Ubundi njyewe bazi ko nkunda kuvura indwara ya mibe n'indwara y'igifu na ya yindi inzibyi bya bisebye. Ubundi amazina yanjye nubwo banzi ku izina rya Tumatoni, nitwa Rugambwa Jean Maurice, izina ryanjye bwite. Ubundi nkorera hano mu mujyi wa Byumba, nkaba ntuye mu murenge wa Byumba mu kagari ka hano k'Agacurabwenge hano muri Gashaka. Rero uvuze gakondo nk'uko ukuriye akarere cyangwa se uyu Rugambwa abivuga, ni ubuvuzi gakondo twifuza ko ujya
kigero gishimishije buvuye aho bwari muri buvuye aho muri uyu munsi twifuza gutunganya iyo miti twifuza kugira ubuvugizi kubakorera ubuvugizi ku buryo ubuvuzi gakondo ku isi yose bumenyekana abantu bakajya mu mahugurwa atandukanye mu bihugu byo hanze tukareba ubuvuzi gakondo bwabo uko bumeze kuri 31 dufite umunsi mukuru nibwo tuzerekana ubuvuzi gakondo isura bufite mu mezi atatu tuzaba dukoze icyerekezo dufite ariko natwe dufite imihigo twifuza kuzahiga kuri uwo munsi bitewe n'abayobozi bayoboye uturere ko twabahaye isuzumabikorwa ryo kugira ngo turebe ubuvuzi gakondo aho buri rero akarere ka Gicumbi kanyereka isura nziza kanyeretse icyerekezo kizima umuyobozi waho ndetse na komite bafatanyije ni ukuri mwagize neza cyane mukomerezaho ubuvuzi gakondo mwanyeretse ko hari icyerekezo mubuganishaho ndetse isuzumabikorwa ryabo twarishimye dukomeza twavansa tujye n'ahandi ejo tuzajya Rwindo dukomeze tujye Gakenke ubu twatangiye intara y'Iburasirazuba intara y'Amajyaruguru tuzavamo twinjira mu majyepfo n'Iburengerazuba tuzajya dukomeza kubamenyesha aho tunyura hose ariko Samuel Akimana wakurikira turabishimiye natwe sawa sawa bose pe dukomereza mu gukomereza ameze nabi umutima waba uterera mu ruhe ruhande cyangwa se umuntu ugiye nko kumupima aha umusikozi bahe umwijima
Chamou de cara, cara, o que é que eu vou fazer agora?
igihugu ni icyacu si cya Museveni. Igihugu ni icyacu si cya Kabila. Abya ni kisekete ibindi. Igihugu ni icyacu si cya Magufu, ni icyacu nk'Abanyarwanda. Ndababwiza ukuri. Gikorera umuganda umwana wawe agere mu muhanda mwiza. Kora umuganda wubakira utishoboye nicyo hari cy'umurusha. Akuze umuganda. Yewe ndumunasi narabyazaga. Ariko umugore yageraga imbere aje kubyara, naravuga ngo sinzabyara, ngende cyabyara mfite abana batoya, ko nari narabitinye. Abo barabizi mfite umwana w'umwaka n'igice. Hari ububabare umugore agira, ukabona umugabo aje yifashe mu mifuka ari aravugira. Umugore gito cyamuraje ijoro. Noneho wareba ukuntu umugore atakibasha guhagarara ngo agende ku maguru, yabaye nk'umukaratika. Ukajya kubyara imyenda yose wayimazemo ukamurekera hariya uti ugenda garuka gupimire ugeze kuri gatandatu ugenda uti weya ndumva rwose bimeze nabi muganga mfashe wapima ugasanga ntarageze igihe cyo kubyara ariko kubera ukuntu yacitse imbaraga akabaho n'uwisabiye ngo ntibambage kandi yari kubyara neza nimureke ubuvuzi gakondo tumukore tumukunze tumukore tumushaka tumukorane imbabazi n'urukundo noneho tunabunoze numenyekana mu kagari wowe ndashaka ngo perezida nagaruka w'akarere mutore abavuzi gakondo kugera ku rwego rw'umudugudu mu mudugudu niba urimo wenyine bazakugira perezida bazakugira perezida w'abavuzi gakondo mu mudugudu tuye nitwubake fondasiyo hasi bizadufasha gukomera kuri iyetaje abazakuhesa ugomba no kwigisha abandi mugahugura n'abana bakabavuzi gakondo amen. Iyi nzu ikomejwe na fondasiyo yicaye iyi fondasiyo rero nitumye tuza hano hejuru hasi ni hadakomera urwego rw'igihugu tuzakomera hasi ni hadakomera uyu w'akarere ntago azakomera dukeneye ku mudugudu ku kagari ku murenge ku karere ku ntara ku gihugu zisunze kuko zagenda zizamuka niko gukomera kwanyu noneho rero ni ukuvuga ngo icyangombwa tugiye kuguha ni icyangombwa kizaba gisomwa n'imashini yacu ntabwo ari bya bipapuro harimo ababisikurutse bagangira hehe ngo mbereke igipapuro tugenda tubona wenda namwe harimo ababifitemo ngenda tubona abantu bababwiye uburyo bagomba kwigura ukabona ibyangombwa dore nk'iki ngiki wenda nibyo twagiye tubona icya minisiteri y'ubuzima kitagira telefoni telefoni iriho aba nabo babyesikurutse bishyura 70 n'abakiriya urabona ko ni minisiteri y'ubuzima ni Mukashyirakera Venansiya nta nimero ya telefoni urareba ko nta nimero ya telefoni ntaho waba ari isi minisiteri y'ubuzima nta kashiriho isinya bashyiraho umuntu yarangiza akaza akakiguha ngo ni minisiteri y'ubuzima ikitazi twe rero tuzaguha icyangombwa kimeze gutya ntabwo kizaba giteye gutya turabatera amatsiko ariko muri jardin wawe nabonye usibye mu butaka busanzwe aho abantu bayiyahuza noneho rero imiti dukeneye kugira ngo twihige noneho tugire aho twaje kubona n'izo mashini zije kugira ngo zigire icyo zidufasha tuzagira aho tubigaragariza bubiri kuko n'ibidukije ubuvuzi gakondo buzahagarara niba ushobora kubona umwijima yego none se imiti y'ubuvura uhamya neza ko bakwatse ibintu bishobora kuvura imyaka 10 uvura abanyarwanda wenda barwaye umwijima wayibona urumva wayibona imyaka 10 na etajeri urumva ari ibyo n'akabati n'akayetajeri nabyo kandi binaniwe hari icyo bita onurayini ubutaha ntabwo tuzongera kugaruka kuba baruwe imyirondoro yawe barakubaza fotokopi yawe turi bufate n'iyizabihura n'ibiri ku irangamuntu na sori n'ibiri ku ikarita usanga utunze ba bantu babaca hirya no hino ku ruhande bakaza bakababwira ngo ibyo ari byo byose ngo ubigenje gutya byagenda gutya abo bantu ntabwo tubakeneye niba navuye hano wamvuye kuki utampamagara ngo ubaze ikibazo kuki utahamagariye ukuntu turi kumwe bw'ikibazo kuki utabanza kubwira abayobozi banjye kuko ni abafunze kabisa utaza kubyereka n'abakuriye imirimo y'uruhare
ubuyobozi bwanyu niko kujuru ubuyobozi bwubashye nta wundi muntu kwinjirana dufite ibyangombwa hano abantu twagiye tunyuramo twasanga bajyanye amanomero ngo baraduha ngo Oya, wera kuvunika. Njyewe mu bantu batanze amafaranga ntigeze nsimbuka. Nanjye ndi. Ariko njyewe naje gusubiza ubwenge inyuma ndavuga ariko nagaki bashyize mu bantu. Kagahubiko kaje mu bantu. Bikitwa ngo urajijutse ariko akaza kakubeshya neza agataha yewe. Ibi bintu kugira ngo inzira yo kubeshywa igire imbaraga no kuvuza gakondo bwasaga nk'urimo akavuyo bagaprofitira mu kajagari noneho leta yo ikaza leta bagera mu buyobozi bakumva ko baje kubakiza umusonga w'ikibazo kibabona kirimo bavuze gakondo kuko wagiraga gutyo ukumva hari uwaciye umwana ibirimo bakamufunga yaba ucumire mu munyarwanda uturanye wa Paul Kagame bahitaga bagutambikana none wa muyobozi yabo nabaje gusahura bakagira ngo baje gushyira ibintu ku murongo sibyo ariko ndagira ngo mbabwire ngo birashoboka ko akananiye abagabo wagatuma abagore amen birashoboka ko akananiye abagabo bagatuma abagore kandi burya abagore turashoboye abagore tugira imbabazi abagore tureba kure intore zirusha intambwe igiye kudusubiza agaciro yabanje kubireba yareba iti narahetswe baratwitse amezi icyenda bangendana bangishije kuvuga kurya no kugenda umuntu ureba kure ndo umuntu utekereza ni umuntu ufite imbabazi Rwanda Namukuru yaracitse. Namukuru yaracitse. Utari shonga wakura he? Narabumva ko shonga uri kuboneka. Ahubwo ni uzi. Narawe nize. Yego. Ahubwo ari ikintu kiri kuducika. Imiziba ziba. Imiziba ziba yarabuze nagihaye. Ariko mu ntara y'amajyaruguru kure yitwa muri gakenya. Nyaboneka iyo mitezi dukeneye. Icyufe si cyabacitse se muraka. Icyufe. Numuko ubwawe ari cyo giti gikomeye guruci. Nawe wagi. Kandi ko kuko nawo nawe. None wizirega nawe ariko bacika. Nore. Ishawe kwisha. Nore. Ishawe kwisha. Ibyo cyo shingira ubu ni byamimeze.
ibya bibera ugomba kubitunganya ukabigira iwawe ukabihinga ukagira umurima mwese mu buryo aho ndabwira ubuyobozi bwanyu tukaza tukabibona tukatwereka aho muhinga aho mubisarura uyu munsi wa none tuvurisha ibimera ariko amashyamba ntabwo tuzajya tuyajyamo ngo batwemerere ntabwo Rema yabyemera Rema ntabwo yabyemera dukeneye kugira imirima yacu itsinda ry'abakora basaba ko bazishyiraho bazabazanira ibyangombwa ibyo byaraheze hashize bakabaha inomero ngo twese bahamagara ariko abakayita twigumanira mu yo muri kubungabunga ubuzima bw'abanyarwanda kugira ngo hamenyekane umubare nyirizina w'abavuzi gakondo bari mu murenge mubereye umuyobozi ni muri urwo rwego tubandikiye tubasaba ubufatanye mu rwego rwo guca akajagari gakomeje kugaragara mu buvuzi gakondo bakora batazwi n'ihuriro ribakuriye ku rwego rw'igihugu bamwe muri bo bakavura bakurikiye indonke ndetse no kwangiza ubuzima bwa bamwe na bamwe bakirengagiza amabwiriza ya minisiteri y'ubuzima ndetse n'ay'ihuriro ribakuriye agarwa na netiwaka twaba twifuza ko mwadufasha mufatikanyije n'abakuriye abavuzi gakondo mu rwego rw'akarere mwaba muri kumvira ibi bintu mbabwira aha iyi baruwa kugira ngo bakangurirwe amabwiriza abagenga babereka ibyo batemerewe gukora byakwangiza ubuzima bw'abantu ibyo abavuzi gakondo batemerewe gukora kwamamaza ku maradiyo n'abandi hose guca ibirimi gukura ibyinyo kubyaza guca indasago gucuruza imiti mu muhanda no mu masoko kutagaragaza imiti muri etajeri n'ubwezwa nitugera iwabo tugasanga nta miti ufite umuntu aza murabizi ko sipirituweri ibyuka nta kintu bivuze imbere y'ubuyobozi harimo ubizi ikoreshe ku giti cyawe ariko utwereke imiti uvurisha aho iherereye icyitonderwa gukorera ahantu hafite isuku gusuzuma fagitire ko uwo muvuzi gakondo yibaruje mu karere akoreramo cyangwa ku cyicaro gikuru n'ibarura ririmo gukorwa mu gihugu hose ryatangiye itariki 16 z'ukwa gatanu 2019 kugeza itariki 11 z'ukwa karindwi 2019 perezida w'ihuriro ry'abavuzi gakondo mu rwanda Nyirahabineza Jecie umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ngo ni bose umuyobozi w'umudugudu ni bose ariko iyandikiwe gitifu umurenge urumva
noneho rero uru ni urutonde turi busige namwe hano aba ni abagize komite iyi ni komite yose twahita tuyishyira ku mugereka iri mu karere y'abavuzi gakondo dusigaye noneho ni ukuvuga ngo ubuvuzi gakondo ntabwo ari ubwanjye n'ubwa banze umenye ko uwo muntu yituma yihagarika umenye ko ubwungano bwe umuntu agira amarangahe amarara amoko angahe amarara amoko angahe amara manini amara iki hano kwa ari hafi ko uzaza ku cyicaro kigali kuko nituva hano tuzajya he tuva hano rurindi turabanza tugera rurindi tuba rurindi tuzajya icumbi Gakenke Musanze ubwo rero ku cyicaro hari abandi bahari uzitwaza udufoto tubiri turagusigira nimero ya telefoni na foto kuko uzayitwara bagufashirize icyicaro kiri I Kigali hano munsi ya kontrole tekinike ku nimero y'ijana 32 oya uzuba wafata umumotari ukamubwira utinjyana mu gihogere kuri ijana kunze za nimero batera ku ijana 33 aha ndi nawe natubwire maramato y'amarike maramarina mariki nawe banza wibaza uti iyo uyu muntu yariye hari n'indamukanyo babwiraga abantu bati muranyamukanyara siko bajyaga babwira abantu babyaye ubuzima bw'umuntu bushingiye hariya kwituma no kwihagarika amara manini n'amato amariki urumva ko kuvura kwanyu kuri hasi cyane yewe hari igihe njya ndeba amahugurwa yakozwe nkababara cyane noneho nkanavuga nti gituma abantu benshi bashobora kuba banagihuzagurika mu kuvura ni uko batize umuntu wa muhugurwe ko yego mutoza abana reka nze mutoza abana umushakira ibyangombwa uzamushyiriho ibyangombwa bye utangire umutoza inoti uko yakwakira abantu udahari ntabwo uzashyiramo umuntu utari umuvuzi gakondo ngo bikunde ikindi amavuriro abiri ntiyemewe ni rimwe ryonyine ugomba kujya uburimo cyangwa se wasizemo n'umukozi yego ikibazo abana turabafite kuko birumvikana ariko ikibazo dufite abana b'iki gihe ni indangare iyo wanabimwe mubwira uti ngo ino mbikwirikira barashaka kujya kwirebera televiziyo ushobora kumva uti ngiye kunzanira na kiriya gitungo cyo kukizana hari ikibazo rero cy'ukuntu ababyeyi tubengana nk'ubu ndamufite nigeze no kumujyana I Kigali kuri 31 ngira ngo ndebe ko zatinyuka ariko yaranze yabaye ingabo ubona ko twabigenza dute mu gihe abana baba batakumvira igihugu gikumvira rero uzangaja turabafite bagomba kujya bagomba kwangazwa nk'ubu waba bishoboye na bimwe ariko ikibazo abana dufite muri iki gihe n'indangara tugiye kuzanabisaba nabyo kugira ngo amahugurwa n'abana bajye bayabona bayakeneye ababyeyi abana banyu hari uburyo umwana ashobora kukunanira ariko yakumva hanze amahugurwa yabayeho ukabona yagizemo akantu k'agatege mu by'ukuri hari ibintu byateye mu by'iterambere abantu iterambere baritwara uko ritari bamwe n'abana bacu bimaze kubangiza akumva ko ari ukujya mu mupira muri televiziyo ari ukwiga gusa kandi buryo kwiga ni ukwigana ni ubumenyi buza bwiyongera ku bwenge karemano sibyo abana bacu bagiye kwicwa n'ibiyobyabwenge ushobora no kubana mu nzu wowe ntuzabimenye ariko ukazashiduka yafashwe yagera mu mageragere wibwira ngo ufite umuntu mu nzu birasaba kugira ngo ujye mubegereza mubaganirize ariko icyo nababwira cyo ufite intambara z'abana zibatwira komeye zirahari abana bari hanze aha barakunda hazabaho muri wa bana wawe hari ushobora kubikunda ubu ntabwo ari na ngombwa yuko ari uwawe gusa n'ubu njyewe nabikwiye kuri nyoko kubyara amaso ariko mama ntabwo nawe yari abizi ariko ntiyarabizi kuko njyewe nabizi ntagenda mvuga ni uwo bishoboye naze wabinyegeye
aruga sanga kuba ko muturaye mu nzu singiwe nabi bikuntu bizagenda rero dufite n'abantu none muri ibi bitumwe rudishize arapfuye ariko ko yapfuye yenyene kabimiki ati none mwana wanje ngiye kwitanga none imiti uzayikoresha none naje mu kintu cye ntabya ntandanga muntu yaje nazanye nibura ngo ngire ngo mbe nakwita kandi icyatumye ntayiza nanone umusaza wanjye yapfuye ejo bundi kwa gatanu ukumva ubwo ibyo bibazo byose bimbera none ubwo nibwo aho twari mu ishyamba ejo bundi aravuga bati ngenge uzajye mu nama mbese igenge tujye bakuza none waje nyine abantu ariko batugiye none twebwe nta byangombwa dufite ubu turamushyashya abantu bashyashya ni bande abantu bashya abantu bashyashya niko namwe mwavuraga nta byangombwa mugira araba inyuma yawe ahubwo mu kwa karindwi kuri 15 ibyangombwa bya bose abishyuye na ya 50 barahabwa konte uzaba yarashyizeho n'utuzi icyangombwa umuyobozi w'akarere lisite y'ababonye ibyangombwa mu karere tuzayihereza meya ngiye guhamagara hari indi ntwari Daniel noneho iyo lisite tuyitange uwo muntu uzaba yemerewe kugura mu murenge atuyemo nuko ibyangombwa byose bizajya biba byasohotse uwo nguyu abandi batarabona ibyangombwa niwe uzaba ukora udafite iriya fagitire wishyuriyeho bizakugora igihe tuzaba twabihagaritse ibyangombwa n'ibisohoka bizabanza bize hano mu karere twebwe twandika ibyangombwa bisohotse nawe umusinyire ibyangombwa ubonye n'ubuyobozi tugushyire mu babe bakuzi kuvurira aho hantu n'umuntu nakucura cyangwa nagira n'ibindi bibazo bamenye aho bakubariza bagufashe kubera ko tugufite tuzaba dufite umwavoka dufite umwavoka twamaze kumubona dufite abamaze guhanwa hari abashyize kashe umunyamabanga mukuru wo ku rwego rw'igihugu ubu arafunzwe uyu munsi ashobora kuzira imbere y'ubutabera dufite n'abandi bagiye bakurikira ibyaha nyine bagiye nabo babizanyamo ni ukuvuga ngo rero ubuvuzi gakondo ntabwo bukiri bwa bundi ibintu byarahindutse turi kugendera ku mabwiriza ya leta ni ukuvuga ngo utibaruje kugira udafite ibyangombwa yaragira ngo umubwire ngo seze umwungu kuko bizakugora kugira ngo ukore kuba umuntu akora mu buryo bw'umutekano n'ibyo bagiye babona ayo mahugurwa urakoze cyane yavuze ati hari abana bamwe ntabwo ari bose kandi koko ni bamwe ikindi ikintu avuze cyiza cyane ku byerekeranye n'igitabo niba utazi gusoma no kwandika bwira umwana byandike genda wara sibyo urebe mu ntebe noneho uriya mwana niyandika biriya bintu ziriya mpano biriya mitwe y'uburyo ikoreshwa bizamufasha kubigiraho ubushake ariko se wamugane kumubwira yabifata hari uri kavuga akajuca hari n'usinzira ntabona amaso agapfa bitewe n'ubwonko bwa ari sibyo noneho rero ayo mahugurwa niyo dukeneye tukamenya ngo nyababyeyi ifite ikibazo yabiteye sibyo tukamenya ngo urutigo umugongo amadisike ziriya korone veritiburari ruriya rutigo umugongo iyo rwagize ikibazo umuntu n'ibihe bimenyetso agaragaza sibyo tukamenya ngo imitsi y'amanerisiyatike ni iyihe iriya mitsi ishobora gutera pararizi iriya mitsi ishobora gutuma uticara iriya mitsi ishobora gutuma ugenda wunamye kandi waragendaga wemye yagize ikibazo ni iyihe iyi ngiyi iproteje umugongo ibiri imanuka ikaza ikagera hano ku dutsinsino tukamenya uburyo twakwereka uburyo tuzajya uyivuga hakenewe kugira ngo tumenye umuntu icyo ari cyo